Yesa, nk'uko mubizi ni ba bahungu banyu bagarutse. Ni ukuvuga ngo Rwamagana wanyu mwabonye show yabatayemo ejo bundi. Ubu ngubu duhuye n'umugabo witwa Buhole Buhoji wa Rwamagana, muramuzi mwese. Dore nguyu Buhole. Yesa Buhole, bimeze bite se? Ni neza ntaribe. Tangira wibwira abafana bawe. Iki? Abafana bawe. I want problems always. Ariko gake gake. Uyu nguyu rero bamwita Buhol aka Jamubandi. Ni umusitari wa hano i Rwamagana. I Rwamagana tugiye kujya tubazanira impano z'abantu bagiye batandukanye. Uyu nawe bamwita Buhole, ni umuraperi, ararapa. Buhole, ngo gate? Biraho. Ibintu byose ni one. Ewana, dore rero watangira wibwira abafana. Abaye bafana? Iyi abafana, none se ntabwo uzi ko tugufana? Ndakwikundira mana. Ewana, natwe turakwemera Buhoji, eza système za Bwakien. Ewana, kuri za rap zawe se, ko nshaka undapira kuri ya rap? Batema agapera. Waduhaye akapera tukumva ibyo ari byo, Bole. Uri kunywa agafege. Kankure ko ubanza umara agafege, nta ribi. Ehe, katobotse, ngaho ngaho turirimbireho twumve. Turirimbireho. Aha nta kundi nta mirongo ndafata. Ariko hariyo wari ufite yindi? Nta yindi dufite. Rahira, ngaho turirimbire, mutangirire. Sikia: kuva ha kujya ha, ujyana n'ibiguruka, niga mfite imyuka, katira abagushuka, pfusha reka izo maka, ubwo nkaraga pepa, I'm sorry wi papa uswazi boy nkukoma. Ngaho nawe dutema. Aha nta kundi ubwo. Kubera iki se? Ubona muramfatiranye nyine, nta kundi ubwo. Turagufatiranye, ubu ngubu nibwo tukubonye. Ubu nibwo mbonye, nta kundi. Ngaho turirimbireho. Ah, ubwo ntako ngako tu. Akanyumba. Aha ntacyo. Ntacyo? Ku buryo utaturirimbira? Eh? Ntabwo turirimbira? Ah, ubundi dushyirishamo. Ariko ubundi ubu ngubu nta kandi k'akazi. Mbonye mu kanya gatoya, ubundi nari ndimo kwicishirizamo hano mu macizi tu gatoya. Oji. Ntacyo. Ntacyo. Noneho ubu ngubu uri kugana he? Uragana he? Ndagana mu bya hano hepfo, ubundi gatoya nabwo narebetu. Ese uragenda utaturirimbiye? Eh? Uragenda utaturirimbiye? Ubu nta fragment ndabona. Nta fragment? Urumva Una mind no go touch ground. Turazibona nuririmba. Bo ya modoka yawe warayigurishije? Baguhaye angahe? Baguhaye angahe? Jewe aha ntayo nagurishije. Byagenze gute? Nta kundi. Nta kundi? Nta kundi? Saa ntari. Okay, uyu nguyu ni Buhore rero, ngo dusanze ari gusabwa fragment. Ariko Buhore, fragment ntari kuziguha ukandirimbiraho gake? Ririmbiraho gake. Ay, moji wawe. Okay, Buhore atubwiye ko asabwa fragment, turamugarura mu kindi gice tumuzaniye fragment. Bomboclat Makanaki behind the cam, nanjye ndi w'i Rwanda. Interview yari iri kubera kuri Buhore, none Buhore aradukatiye. Buhore, ngasezera abafana. Nta kibazo, ndagusezeye mufasha. Nta ubundi kundi nabigenza. Tuzasubira. Ibi ryari? Mu by'ejo tu. Mu by'ejo? Mu by'ejo uzaturapira se? Ariko ubu ngandapiraho gakeya. Ndapiraho Aha gake. ntacyo, bundi ubwo tuzasubira. Sawa, ntaribi.